Nshuti bakunzi ba Muhato TV, mwahisemo neza kuba mukomeje gukurikira gahunda zacu. Uyu munsi tugiye kugira uyu mugabo inama. Ni umugabo ufite ikibazo kimukomereye, araremerewe, akeneye inama zacu. Yagize ati: "Ndi umugabo, ndubatse, naje kujya gukorera mu majyepfo. Ngezeyo impande y'aho ncumbitse mpasanga umugore ubyaye kabiri. Arambwira ngo kuva akimbona yarankunze. Ndabyihorera, ngira ngo ni ibisanzwe. Nyuma yaje kuntungura, antura mu gatego, turaryamana. Ibyo byabaye tariki ya 26 z'ukwezi kwa gatanu. Hashize iminsi 4 araza arambwira ngo yarasamye, kuko ngo yatangiye guhurwa ibishyimbo n'indagara, ngo ari kubibona akaruka. Mugishije impaka arambwira ngo iyo inda yinjiye arabimenya. Naramwihanganishije, ndamubwira nti ihangane, ukwezi nikuzura uzajye kwa muganga bagufashe, bagufate ibizamini, turebe ko ari byo koko. Ejo bundi ku itariki 26 z'ukwa gatandatu yagiyeyo, arambwira ngo basanze atwite. Mubajije icyemezo kibyemeza arakibura, ahubwo arambwira ngo muganga yamubwiye ko azajya arya imineke itanu ku munsi, amaronji, ubunyobwa bukaranze, amagi abiri ndetse n'inyama. None rero nkamwe mbagishije inama: ese inda y'umunsi umwe ibaho koko? Ese umugore iyo yipimishije muganga ntamuha ifishi azajya azana aje kwipimisha? Ese umugore utwite biriya bintu byose niko agomba kubirya ku munsi umwe, uwo akarara bimaze? Rwose mumfashe mungire inama." Uyu mugabo araremerewe, ati: "Mungire inama koko, nahuye n'ikigeragezo, nahuye n'umugore, arantungura, ansaba ko tunaryamana, ntura mu gatego, none ambwira ko yasamye. Ariko inda y'umunsi umwe se koko ibaho?" Niko uyu mugabo yibaza. Ese ngo ubundi umugore iyo yipimishije muganga ntamuha ifishi azajya azana aje kwipimisha? Ngo uyu mugore yagiye kwipimisha, ariko umugabo yamubaza ifishi akayibura. Arongera aribaza ati: Ese umugore utwite ibiriya bintu byose yavuze ruguru, twavuze haruguru, niko aba agomba kubirya ku munsi umwe akarara bimaze? Mumugire inama rwose, mujye muri comment. Murumva araremerewe. Abantu muzi ibi bintu rwose byo gusama, mumugire inama cyane. Ese akora iki? Abigenza ate nk'umugabo? Mwakoze cyane rero kudutega yombi. Iyi ni Muhato TV, njye nitwa Itangishaka Eric. Mukomeze mugubwe neza. Niba utari wakora subscribe, niko kanya kugira ngo ukore subscribe, ujye ubona inkuru nk'izi ngizi, kugira ngo tugire abantu inama buri munsi. Tuzajya tureba ukuntu tubagezaho iyi nkuru kugira ngo mugire abakunzi bacu baba badusabye ko tubagira inama, nyine tubagire inama. Ngaho mukomeze mugubwe neza, mushyira ibitekerezo byanyu muri comment, munatubwira icyo mwifuza kurusha ibindi, natwe tuzajya tubibaha. Mwakoze cyane, ciao ciao.